so ibyo bintu rero navuze uko ari bibiri nicyo bigamije ariko ntabwo ariho tugarukira kuri ibi ngibi turiho turashaka kongeraho muri uyu mwaka w'ishuri uzatangira mu kwa 9 ikindi ni uburyo ishuri rikora cyangwa ibyo nakwita operation nk'uko mubizi ishuri ubundi ribona imfashanyo ya leta iha ishura amafaranga amashuri ndavuga amashuri ya leta nayo dufatanyije mu masezerano n'abo dukorana ayo mashuri leta yagenera amafaranga yo gukoresha ibyo bita capitation grant hanyuma hakaba na amafaranga leta nayo itanga mu byerekeye school feeding igice cya gatatu kikava mu musanzu w'ababyeyi so ibyo rero uko ari bitatu nibyo bifasha ishuri kugira ngo rishobore gukora ariko iyo turebye ubwo bushobozi ishuri yabonaga tukareba ibiciro biri ku isoko ntabwo byari bihuye ndetse abakuru b'amashuri bari bahwemye kubitwibutsa twagiye tubibona rwose bagaragaza ko ubwo bufasha bwatangiye mu myaka ishize ariko muri iyo myaka ubuzima bwarahindutse rwose rero muri uyu mwaka uri imbere ubufasha leta iha amashuri buzongerwa kugira ngo buhure n'aho turi ndetse duhure n'ibiciro biri ku isoko ariko nanone umusanzu w'ababyeyi nawe uziyongera kuko hashize imyaka 5 ushyizweho rero urebye muri ibyo bice ngira ngo bizafasha kugira ngo ishuri rishobore gukora iyo urebye ukusaniye amafaranga yari muri capitation grant leta yahaga amashuri aziyongera kuri pursa irenze 65 amafaranga leta yageneraga amashuri muri cya gice kitari school feeding yego rero ubwo ngubwo urumva ko haziza ariko ntabwo buri shuri ryose rizabona mwe biterwa n'umubare w'abanyeshuri biterwa n'uko ishuri risanzwe riri amafaranga ariko aziyongera kuri iyo percentage urumva rero ko leta idahwema gushyira imbaraga mu burezi ibi ngibi rwose ni ibintu leta ihagazeho nyakubahwa perezida wa repubulika akomeza kutubwira dushyira imbaraga mu burezi kandi ni nabyo ubona nyine leta irashyira imbaraga mu burezi ababyeyi bahise bibaza ngo natwe aratuvuze ko umusanzu wacu uziyongera ese uziyongera ku kihe kigero ese n'ubundi hari n'abantu bakwibaza ngo harya umusanzu wanganaga gute ariko umubyeyi wese ashyira agatima ubwo tuzongera hangana ate Yes, twongeye twagarutse ni Shami One TV nk'ibisanzwe. Welcome talk. Andika muri comment niba tukomeza tuguha amakuru yose agezweho. Aha noneho ni mu burezi nk'impinduka part 3 nkuko nakomeje mbibabwira 2023-2027 ndagira ngo dukomeze tubane munakora subscribe ku muntu utarayikora wa mbere mushya uje ayikore munakore like ni ngombwa. Dr Joseph Nsengimana Minisitiri w'Uburezi nkuko yakomeje abitangaza nkuko yakomeje abivuga yavuze ko umwaka w'amashuri 2023-2027 ubufasha bwahabwaga amashuri buzongerwaho ku kigero cy'ibice 36% y'icyo bita capitation grant cyangwa amafaranga agenerwa ibigo ariko atari amafaranga ajyanye n'ifunguro. Ayo mafaranga n'amafaranga agenerwa ibigo atari amafaranga y'ifunguro nayo bita capitation grant n'amafaranga agenda afasha ibigo kugira ngo bigende bizahuka binasana ahantu hagiye hangiritse. Muri ubwo buryo rero yasobanuye ko nayo iziyongera muri uyu mwaka wa 2026-2027 w'amashuri. Anavuga rero yuko kwiyongera kwa capitation grant birimo bijyana n'impinduka ziri mu burezi ariko yakomeje abisobanura yuko
aya mafaranga leta yabitekerejeho ibona yuko bikwiriye, gusa yongeye anavuga yuko aya mafaranga ibigo byose bitazagenda bihabwa angana, bagendera ku kiriro batanga aya mafaranga ya capitation grant. Ndagira ngo unkurikire neza ndetse ukomeza ukora na like kugira ngo ino video igere kuri benshi, kugira ngo dukomeze tubana kuri Shami One TV. Bityo rero Dr Joseph Nsengimana, umuyobozi wa Benedict cyangwa umuyobozi w'uburezi, yakomeje abivuga yuko amashuri yose adahabwa amafaranga angana bitewe n'uko bagendera ku mibare y'abanyeshuri bakanagendera ku bunini bw'ikigo. Niba muri primary bafite abana 300, ahandi bakagira abana 700, ahandi bakagira abana 1000, ugasanga secondary nayo ifite abana nk'icyabiri. N'urugero yagiye atanga, yavuze ko badashobora guhabwa amafaranga angana, bahabwa amafaranga bagendeye ku bana bafite ndetse no ku bunini icyo kigo. Tuvuze ku bunini bw'icyo kigo, nubwo butumburuke cyangwa no kuba umubare waba ari munini cyangwa no kuba ikigo nacyo ari kinini, kuko ntabwo ikigo gifite nka block 2 cyahabwa ibingana n'ikigo gifite block 6. Byumvikana yuko haba ibijyanye n'intebe, haba ibijyanye n'ibirahure, haba ibijyanye n'ibindi bikoresho biba bikeneye gusanwa, ntabwo biba biri mu mubare ungana. Ahubwo yakomeje abisobanura avuga yuko ahangaha hashingirwa uburyo umubare cyangwa ubunini bw'ikigo bitewe n'icyo kigo ndetse n'aho kiri, ariko avuga yuko iyi capitation grant igomba kwiyongera umwaka w'amashuri 2026-2027. Ni ibintu yakomeje atangariza itangazamakuru, ndetse akomeza anavuga yuko ibi bice 36 atari amafaranga make ku ijana, ahubwo ari amafaranga menshi ajyana n'izi mpinduka. Ariko iyi capitation ntabwo ijyanye n'ibyo kurya, ahubwo iyi capitation nk'uko yabisobanuye ijyanye n'ibyo gusana cyangwa ibindi byo kwifashisha mu kigo. Nuko rero niyo mpamvu ngira ngo mbasabe murebe part 4 n'impinduka yindi y'inyongera yaje mu burezi 2023-2027. Dukomeze tubane kuri Shami One TV n'ibisanzwe, kandi dukomeza tunayikunda tunayikurikira kugira ngo amakuru yose acaho atazajya bacika. Ciao ciao.